Hello, hello, hello. Turabashuje cyane mwese abakunzi ba Maskwano TV, tubifuriza gukomeza kugubwa neza. Uyu ni umwanya rero w'ijambo ry'Imana ku bantu mukunda ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo tukiri muri ino si, intambara ishira indi ikiza. Umva mbabwiza ukuri. Umva mbabwiza ukuri. Nagira ngo mbabwire ko urugamba rushira urundi ruza, mbabwire ko ikigeragezo gishira haza ikindi, mbabwire ko uru rugendo rugizwe n'amakuba gusa kugeza igihe tuzarurangiriza. Muranyumvise? Nababwiraga ngo kuba waranesheje ubwashize ntibisobanura ko uzanesheje hazaza nutambara imbaraga z'igihe kizaza. Uti bazacahe? Noneho hari uwamufashe akaboko amujyana ku ruhande aramubaza ati ndi wagutinyuye kuza guceza mu rusengero hamwe na korari yacu. Aravuga ati ntaceza. Uryo wacurangaga n'uryo wabyinaga imbere ntabwo ku mugoroba tuba turi kumwe. Ababonanye n'abariya mu mugoroba nibo babaduteje. Mu cyumba hirya banywa agacupa na wanywa agacupa. Hanyuma mu gitondo yaza agasangura imbere uraririmba. We yabuzwa n'iki kuza kuririmba? Reka mbabwire iki mu kimenye torero. Nicyo kanaje kuvuga gusa. Abanesheje mu bukene baraneshwa mu bukire. Abaneshejwe abaneshereje mu cyariyo navuye bagera i Kigali bakanywa inzagwa na byeri. Kuba warabaye intwari umwaka ushize ntabwo bivuga ko uzaba intwari muri uyu mwaka nutegera umwami Yesu. Kuba waranesheje ubukumi ntabwo bivuga ko uzanesha mu bugore. Kuba waranesheje mu busore ntibivuga ko uzanesha mu gihe cyawe cy'umugabo. Oya, biragusaba imbaraga. Nizo ngorane twagize zatumye n'abazaga mu rusengero baragarukiye ku miryango ntibinjire. Ni abakristo gito baraye amajoro nk'aya dufite, basenza y'iminsi myinshi ariko batayahuza n'imbuto beri iyo bageze aho bataha. Nakubwiraga ngo niwibagirwa aho Imana yakuvanye n'amateka yawe nayo imbaraga z'ejo bundi zikagushirana uzapfa rwose. Ntabwo iyo mvuga amaso none mvuga ya ngaya, ndavuga yarebaga ibihe byiza akamenya igihe tugezemo, asukuma z'abatinganyi z'abantu b'abanyabyaha rutiri rutiri. Igihungu gifite abadayimoni isaza kumusura ngo ararwaye ati mwana wanjye warembye. Ati narembye, none tukugirire dute? Nta kintu na kimwe nshaka kurya, ariko unyingingiye Tamari mushiki wanjye akaza akantekera gakoma nakwihangana nkakagotomera. Ngo azana uduhanga twabo yishe kera, arababwira ngo nzabica nk'aba ngaba. None mbagira inama rero, murahitamo ko mbica, muhitemo kwiyahura cyangwa muhitemo kubivamo. Ubuhamya bw'abananiwe ino nzira butumye abantu benshi basubirirayo ku miryango. Dufite abakristo bacu barimo baza gukizwa bakagwa mu biganza by'abo gukizwa banani byananiye bagahita basubirayo badakijijwe. Ngo icyo cyapa bagisiga ku muryango. Nshuti bakunzi, rero ijambo ry'Imana muraryumviye, turaryumvishe. Ni ukuri, nimureke twongere twisuzumwe, tutaba turi ibyapa bisigara iyo ku miryango, tutaba tubuze ndetse tutaba tunabuza abandi gusohoka. Mureke twisuzume.